Sabaza bazi kurenga imino tugera kuri 3 muri studio za radio shingiro nizere ko umeze fresh nubwo mbona akavura hanze rwose kameze nabi karimo karagenda kabiza ariko turaza gufatanya kugira ngo tugende tukarwanya gake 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 twigendera gutyo gutyo turi mu ntangiriro z'icyumweru nizere ko weekend yabagendeke neza ubwo abagasomye ku wa gatanu mugakwita ku wa gatandatu mugakwita ku cyumweru ukaba muri mu kazi muri mu businzura cyangwa muri muri radio za ariko n'ibyo byuko kumva tu ngo biri gukunda ku byuko ayongera nk'amasaha ariko icyiza byabaye saa 3 ibaze none biri butegura ubuze mu kazi Hei, babikoranye. Sha. Agacupa ariko rero bura ntagarakana keza. Ariko kavura karaguye kanyibutsa agastory kamyo. Umunsi umwe urabiza ari bigabo byitwa bambaraga ariko gabo bitaba bambaraga ntago ari mwebwe n'agasino bajye baba abantu bafata abantu ku ngufu. Ari kigabo rero cyari gito hano muri karitsiye umunsi umwe akavura gakubye imvura iri kugwa gikubirana umugore w'abandi kwa kundi nyine kigishaka kumufata ku ngufu mu gihe kijya kumufata imvura ibaramanutse giterura kirukankana kijyana mu nzu mu kujyana mu nzu giterera ku buriri gitere ku buriri kumva umugabo yari yiryamiye aryamye asinziriye yumva umugore kumugore ejo akamugira ngo ubigenze bite umugabo nawe mu musoni nyinshi n'ikimwarata yarabonye imvura iguye nkwanurira umugore rero nari mwanuye muzanye